Yesi nkuko namaze kubabwira ko mu kanya gato cyane mu kiganiro Half Time Show nyuma iyo pose kandi binakeneye mu buzima kugira ngo namwe tukende tubibanamo kandi neza cyane buryo butandukanye mu kiganiro Half Time Show uyu munsi twakiriye muhajiri turakwakiriye bwana muhajiri amakuru y'imisi biragenda tutangiye tumuhaye ibiganza nyirako tuguhe ibiganza muri Half Time Show ubwashize ntabwo twabashije kubana na muhajiri Hakizimana kubera impamvu twavuze ariko uyu munsi birumvikana ko ntabwo yigeze yifuza na gato kuyica gahunda uyu munsi muhajiri muvuye n'umukino akunda mugari buryo byatewe n'iki cyaje batarababonete nagize tugahunda twinshi nagize tubaza ariko no kumbabariya ndabizi ko nawe ndabizi ko mwambariye nabikosoye umunsi naje saa 10 narimari urasobanutse muhajiri ubundi muhajiri amazina yawe yose y'ukuri nge nitwa Kwizera Elifati urabizi amazina yawe ubundi na muri rusange ariye tubwa muhajiri twongera n'amazina yawe ndasanzwe ubundi tubyire yebanyita Hakizimana muhajiri niyo mazina yanjye ndumva nayo ngayo n'agasiri nongo arikoti sinzi bamwe en maestro kabisa ili wa maestro ubundi nanjye kuvuga kare uyu munsi murapeye barimo baragusirinoma arikoti bakomeje kwiryo ngiri bakomeje kuri arikoti en maestro nanjye kuvuga kare munuze muri introduction ariko ndavuga reka mbyibure ni byiza ko byakomeza kubera iki ubundi arikoti kubera iki ubundi wari kote na simbizi ni abantu nk'ikina muri tiseri ni kumva banyita tu kuko nigeze no gukina kuri karindwi bafite umuvuduko ujyana n'ari hantu oya na byo mu mvuduko byose ni mu mutwe hanyuma rero tubwire sasa kariyeri yawe mu mupira maguru wayitangiye ryari se ubundi watangiye ukina football cyangwa wakinaga basket cyangwa volleyball wisanga uri mu football natangiye ino mupira muri ashizi igihe kinini nka demedis cya demerwiti nakinaga muri junior NTC nago nakinyamo igihe gitoya demedis mitanjya muri NTC inkuru icyo gihe yatozwaga na Chish angirira icyizere naye ndamubwira ati nibyo ko cuma icyizere nanjye ngomba kwereka ko mbishoboye narakomeje ndakora mbigera ku bushobozi bw'Imana niyo mpamvu ngeze ahangaha kuko nago ngeze ahangaha kubera ko ntakoze narakoze kugira ngo irangaha ntabwo birangiye ngo nuko ngo ndi muri APR ahubwo nifuza gukomeza gukora kugira ngo ere n'ahandi ataranga muhajiri ngira ngo iyo tuvuze muhajiri Hakizimana uyu munsi mu Rwanda duhita tubisanisha na mukuru wawe Haruna Niyonzima kapiteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda kugeza amagingo aya ngaya wagiriwe n'amahirwe yo kujya gukina ku hanze y'igihugu akajya gukina mu ikipe ya Young Africans muhajiri ubundi ni umwana wa kangahe muri uyu muryango ya mu rugo turi 12 n'ubundi ni njye wa 12 niwe bucura 11 babita ni wasanga ariko wa 12 ngo ninde ni bucura ngende wa 12 si wowe buheta so turi turacyari kumerumva ni byiza cyane rwose ko Haruna ni wakangaye Haruna ni wa 8 mu rugo Haruna nanjye nigeze kubyo akari wa 8 ko ahubwo najya nkubaze sasa uvuka muri family ya football benshi wiragenda tubyire hera ku mfura utumanurikire utubyire bari hehe wowe ndugira utwe ndetse n'ayo mazina bo hari abo uri bugende uvuga atuwambira bamwitaga runaka yakoze iki cyangwa yagaragara uri yagize ibyo ni utubwira kugira ngo tumenye famiye yawe by'umwihariko wa mbere ni yitwa depite ni perezida wenda wa Kigali ni vice perezida wa Kigali coach imwe yitwa Ramondoka hari ntabwo yakinye umupira yarawukinye muri marina ariko ntabwo ari igihe kinini hakaza undi musista wanjye unakunze kudukurikirana mu bintu bisanzwe ibintu by'ubuzima ukuntu uko bimeze na n'ubundi ashobora no kuba ari no kundeba simbizi hakaza na n'undi musista umukurikira witwa Ramra hakaza na Siboni ukurikira niwe wa kane mu rugo Siba Abdul ntabwo ari mu Rwanda harya bari mu Burundi ba Canada Canada akaza mama jihadi ni ukurikira sibo akaza undi musista tubana mu rugo hariya akaza undi witwa zawu ariwe Haruna akurikira akaza umugore wa Bakame ariwe nani akurikira nyine akurikira Haruna umugore wa Bakame hakaza nundi nkurikira hari nundi wapfuye Haruna yari arimo hagati ya Haruna n'uwo wundi umuse yari mukobwa barakinye football iwanyu
Anawe. Nawe. Hanyuma muhajiri ujya gukina muri junior ya Etincelles waruvuye. Yanjye gukina muri junior ya Etincelles na nakoraga bisanzwe naje no gukoraga muri test mu academy ka APR ariko nago naje mu ndwaye kuko nago bavuga ngo banemye ko nazi umupira cyageza 2001 mu academy naje mu ndwaye kuko n'ubundi navuye igisenyi mfite amanota menshi ariko nzandwaye imbavu nago byabaye ngo akorero nago byabaye ngo akorero nkora imyitozo nkuko biri babona nago merita ariko ubwo naragiye mbona ko ngomba gukora isa ntundi equipe nari ngiye gukina mu academy ka umunsi ndi mu nkuru kandi kabisa Félicitations nziza hanyuma muhaje birumvikana ubavuye muri Etincelles uza muri Kiyovu ntibyakunze cyane ntibyaguhiriye muri Kiyovu abashikutoza bamwe nawe mwagiye mu bana bagiye ba kuveba cyane kudafite imyitwarire myiza uyu munsi muhajiri nyuma y'iyo myaka yose uca muri Kiyovu uza muri Mukura uyu munsi bisanze muri APR muhajiri niki irihe somo rya gufasha cyane mu buzima niki kintu kigufasha cyane mu buzima kugenda wiga bya buri munsi ukaba muhajiri utandukanye n'uwo koko yavugaga mu minsi yashize muhajiri utandukanye n'uwo nabandi batoza bose mu biganza bavugaga ya nibyo abantu baravuga ngo banda ndahera kwa kira bavuze ngo Kiyovu Sport ngiye muri Kiyovu kyo busponu bano akunda kwivuga nago nari meze neza ariko ngiye ugiti cyanjye nago nari meze nabi kuko niba naravuye muri Kiyovu Sport nkajya muri Mukura ndakeka icyo giye Kiyovu yaranshakaga Rayon Sport yaranshakaga ngiye naravuze ati ngiye hari Rayon Sport ni ikipe nkuru pressure gutya na gutya Kiyovu ni ikipe nkuru abafana bayo pressure ndavuga ati ngiye ngiye ndabyuka kabisa deyo ashira ku mafaranga ku meza Kiyovu yashira ku meza ariko njyewe ndanzura ko ngomba kujya gukina kandi wasanga kisa muri Mukura kugira ngo nzakore nze inaha mfite ubushobozi kugira muri ya kipe wenda na ushaka ndo ashaka kuba gukene ivala ya Aruna arambwiye ati nago yarashanga ine muri Mukura wenda kuba bitewe n'ukuntu ari mu cyaro football ni mu mugingo ariko ntago byanci intege namubwiye ati njyewe niko ndi kubyumva hara hazamfasha gukora nka mukuru wanjye agomba kunyumva arambwira ati okay jayo gusimenye ko ugomba gukora kugira undi mwaka muzaje muri ikipe ishaka nkigera mu mwaka wa mbere byagenze neza ariko byabaye ngombwa ko ngomba gukosora undi mwaka nyagasane nayo imfashijemo uba merbiter ndakora ama merbiter abantu baranyishimira barutare n'abantu bankunda bagiye bamotiva n'ubundi nahavuye ubona ko nuko byari ngombwa kugirinda ariko ubundi ni mu rugo n'ahantu ni nko mu rugo mbe ubwo mu rugo ari gisenyi niba utari mufata nko mu rugo ni mu rugo ha kabiri muri rusange mu rugo ha kabiri mfite amatsiko muhagire turi kumuhanga kuri Royal TV mu kiganiro afite amashow gikurikiranywe n'abanyarwanda bose badukurikiranye muri rusange n'abadukurikiranye bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda natanyubi namona comment nyinshi cyane zitandukanye nyuma ariko kuba twereka ko dukurikiranye bari muri Canada murakoze cyane batwereka ko dukurikiranye muri Leta Zunze za Amerika aho hose hagiye hatandukanye mu mijyi itandukanye ya Santene sana ku mugabane w'Uburayi muratwereka ku mujyi kuri cyane kandi muri abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda hari abantu benshi bifuzaga kumubona benshi ngo bagiye bumva muhajiri bakamubona muri Mukura abandi bakamumva ejo bundi muri ikipe ya APR kugeza ubu ngubu muhajiri turi kumwe nge ndashaka kumenya mbwira umunsi wawe wa mbere ugeze ihuye mu karere ka Huye akarere karimo abantu benshi batandukanye harimo burya n'abakunzi umupira maguru of course bari benshi cyane harimo kaminuza y'u Rwanda uhageze tugira umunsi wa mbere wisanzwe ute duhereza ishusho uhageze wagiye gucumbika he wagiye ninde wagutwaye byagenze gute mbese duhereza ishusho yo munsi ah nibyo nkigerayo urabizi ahantu yigiye bwa mbere kwiadaptira bikomeye nanageze nsanga n'abantu tuziranye benshi ariko ari hari nkabangahe batatu wenda twakiranye muri Kiyovu Celeste na Hussein byaramfashije kuba twarahuriye hari ya binangira kwiadapta kandi bari basanze yo nago nimba se twari tugireho rimwe urumva ariko none nkibaza icyo gihe wenda nibwo umuntu wenda yarakoze na ku mafaranga wenda afatika uvuga ati wenda ikipe ya mayo mafaranga n'ubundi baravuga ati tugwaye amafaranga na gutya na gutya ese uzakora umusaruro gutya na ugasanga match turakiniye turatsinzwe urabizi nawe ikipe itsinzwe warabahenze wenda kuri nivo yabo niba baguhaye wenda miliyoni 2 n'igice kuri nivo yabo abara amafaranga menshi kuri bo babumva ko wakora ibirejo wumva niba baraguze wenda nk'amagana 5 ni baraguze
wa 800 ariko bashaka umusaro kuri wondi wa miliyoni ebyiri. Urumva byabaye ngombwa ko nkora nibyagenda neza umwaka wa mbere kuko naje no kuvunika mu mwaka byangombwa ko ngomba gukora undi mwaka. Ndabyibuka ni umwaka utaraguhiriye cyane. Umwaka utaramiye kuko nshobora kutazawibagirwa. Ntabwo yawibagirwa. Ntabwo yawibagirwa. Ariko muhaji ukomoje kuka. Ariko aragwa ararangiza jiri. Ntagarambira ukuntu yatuye. Ariko wabanye nawe se nicyo gese. Ya twarabanye muri lokale. N'abakinnyi muri mukura baba hamwe. Icyo gihe mwakodeshaga. Mukura baba hamwe barabyanze ko umuntu yaba yatanze. Urumva niba rero babigusabye ugomba kubikora. Yego. Wari ukomoje kuka no kuvuga ngo bashakaga kungereranya cyangwa se kugiranya umusaruro ndi gutanga n'amafaranga bampaye muhajuri umunsi umuntu yakwibaza nta myaka myinshi cyane maze mu mupira haracyari indi myinshi cyane ahubwo tugutegerejemo uyu munsi umupira umaze kukumarira iki mu bijyanye n'uburyo buri financier umupira ari ibintu byinshi umaze kumarira nahuyemo n'inshuti muramo n'abantu benshi namwe nago nzi ko tuzahura umunsi ndi kuri televiziyo kera nkiri umwana numvaga ko bikomeye kujya kuri televiziyo ariko ubona nayo mahirwe ndagenda nyabona bakamamagara turagushaka hano na hano yose ni amahirwe nakuyemo wenda inzu yawe yanjye bitito ya sinayubatse ariko ari nyamata ariko heza cyane ntago abaheza kabisa tuva rage guturana na mukuru wawe eh ndavuga ni gahoro gahoro imani zagenda iriko eh ni hafi koko kwa rimo ni modoka bavanye ni modoka eh nayo nivyo nangiye kuvuga none umunsi waje wicaye eh igakigake binda biza bivo biraza neza igakigake sawa n'ese le kitoma ya mbere buriya wabonye niba wibuka yari nkiyangahe eh kitoma ya mbere nabonye nayibonye muri Kiyovu nabonye 1800 Sharaza igisenyi ariko igisenyi urumva ari mvuyeyo ndabona yes avuga ati amafaranga anga ni menshi ni isi yose n'ubuzima kandi nabo bayama mu bice bakama 600 tuzaguha desa desa wazimaye mu indi sezi ariko nabyo nakibaza ntacyo ariko zaraje mwajiri turi kumwe wenda mu kanya gatoya hari n'abantu batekereza bati kubijyanye na hari ikintu cyabaye ejo bundi guzwe n'ikipe ya Kigali kuvana mu kipe ya Mukura mu masaha make yugiye mu kipe ya Pere karaka geste kagenze gute tubwire ukuntu zira mpapuro zazimeze gute n'ibintu byarihuse kumbisha ya Kigali ngo ayitangaza makuru byarumunyeka nyuma y'amasegonda yari umuntu wabimbwira bwa none n'amasaha 48 ngo ugiye muri ape utijwe muri ape bya bintu iriya transaction yose yagenze gute ah njewe nago rakubwira ko ibyo ngibyo ko nge n'ubundi nena sinya ya Kigali nene nafashe icyemezo cyo kuza muri Kigali yego uvuga ngo niba haraje mu ape Roma ni narasinye. Yes. Ubwo yasigaye ni yagomba kuvugana na APR baravuganye barumvikana. Ubwo nanjye bamaze ibyo ngo nifuza. Ndayibabwira Roma bo bavuganye nabwiye ati muvugane mwebwe nibigenda neza ngenzaza. Ubwo nanjye nzabasaba ibyanye numva nshaka. Barabinkore njyamo nta kibazo. Yes. Ujyamo. Hanyuma ubu ngubu muhaje ni bugiye gukina derby suko utarakina na APR, utakinaga na APR cyangwa se utigeze uhura ari wahuye nayo cyangwa se uhuye na Rayon Sports. Ubu giye kuzana uko cyo bita classic, classico y'i Kigali hagati y'ikipe ya Rayon Sports na APR. Mbere yuko muhura nejo tanto mushobora guhura muri ski muri cyangwa se bahura tournament. Iyi classico yo mu Rwanda y'i Kigali mbere yuko yijyamo n'iki kintu mushobora kwivuga. Ya nibyo ni match urese yakwifuza gukina ariko ntago umuntu yavuga ngo ni match wenda ishobora gutera umuntu ngo ngiye kuva navuka na match irane rwo gusa nyine yutarakina match bumva arakantu uko waryaga uko waryaga mu rugo ugiye mu myitozo iyo hari match nago ari kurya arakantu gahinduka urumva ni match inkuru kandi nyagasani nadufasha machize Rayon Sports atsinze ape nyagasani nadufasha numva ko tuzaba ari cyo gihe cyo kwiyorera time to revenge nyagasani nadufasha murabishaka nyagasani azadufasha mu buryo nago ushobora kuvuga ati ngo tuzatsinda ngo umupira birahinduka ariko iyo ukoze ugasaba n'Imana ibintu byose bigenda neza muhajingira ngo ejo bundi tuganira nibwo wambwiye ngo bavuye mu myitozo uraryama nyuma yaho uzakuza kubyuka uravuga tereka nzenge muri close byanteye amatsiko cyane ari kintu dukunze gukora hano mu itangazamakuru kintu dukunze gukora kongera afata ibyumwe ariko abakinnye se nyuma y'imyitozo muhabwa na ekipi nyuma y'imyitozo muhabwa n'abatoza mwebwe mwikoresha imyitozo ku kiye kigero kuko ushobora kuba urumwe mu rugero rwiza rw'abakinnyi bikoresha imyitozo myinshi kurusha iy'abatoza muhajira ubundi iyo atari mu myitozo ya ekipe we yitoza mu buhe buryo
njyewe nago nitoza wenda individuel nago nitoza kugiti cyanjye bihagije ku buryo nshaka kubwira wenda nshaka kujya muri gym igihe gitoya ariko ntago ari igihe kinini nkubwire ngo wenda nakoze ibintu bya atari gusa nyine nshobora gukora cross bitewe n'uko nuko cya yankoresheje nkakora cross kugira wenda bigende neza gake gake nkajya ahantu nkakora sprint ibintu nk'ibyo ariko buriya tize za mbere umukinyi agomba no gukora nize kugita icye nazo ziramufasha kuko ari iyo ukoze kugita icye n'imbaraga ushobora no kujya mu myitozo ugasambira gusagitira bikagufasha niyo umvunana niwe wakoze mu gitondo mwakoze nimugoroba ushobora no kugendukaneka nago ushobora kubimenya mwa muri abantu benshi ariko ikintu cya mbere burya ni match niwe ugomba gupruva muri entrainement uhura na mugenzi wawe nago kwataka nkuko bakwataka muri match urumva ya myitozo iragufasha hanyuma mbere ko wenda uko dusiranye iminota mike ya kandi ni mu buryo turagushimira cyane uburyo ikiganiro tukirimo neza muhagire cyaryoshye n'ikiganiro cyiza cyane turimo tugirana nawe mu buryo bw'ikiganiro gihoraho hano kuri Royal TV ikiganiro cya Afternoon Show hanyuma rero tuze mu buzima bwa busanzwe nyuma y'ikibuga ubarizwa hehe nyuma y'akazi urukora iki usengera hehe muhagire n'ubusi umva nka saa cyenda nsinsenge cyangwa ari utuntu twinshi wenda urabizi ku isi dutuma umuntu adasenga buri gihe ariko ndasenga amafunguro ufata nayo ayakunda kurya by'uburyo akabizi kumva njyewe iyo nkunda nkunda kwiriwe umuceri n'agafiriti n'ibishyimbo na n'inyama umuntu se watuye umuntu watuye mu burengerazuba isambaza ntabwo ureba sambaza nabwo rewa hari ni hafi y'ikivu senze ko nakanyama akabwira ko kamwe so match ifoto wowe uyirebe maze umbwire comment ifoto twirebere ifoto uyu muntu muri kumwe ninde uwo muntu numva zahita biganira ubutangaza ni chance wari ko yari umushuti wanjye numva ibindi tabigana aho ngarutse nzakubwira iminsi birebire hari ibyo mbari nawe kandi akaba akina umupira w'amaguru mu kipe y'igihugu uyu munsi ndumva nashaka kugira ni kubivuga urakoze cyane muhagire ntabwo urashaka kubigira ofisiye muhagire hanyuma none tubisanisha ubuzima bwawe n'ikipe y'igihugu kubera ko turimo tubanyaruka tubigereza n'abanyarwanda mu kanya gato batangire baduhamagare ku murongo wa telefone kubera ko n'igihe tuba dufite Alex Asansana tugire no kuri ikipe y'igihugu ejo bundi uratsinze utsinze ikipe y'igihugu ngira ngo ni caps yawe ya gatatu ujya mu ikipe y'igihugu ni inshuro ya gatatu none muri cyo bita selection final hanyuma utsinze igitego ejo bundi utsindaga nawe bite tubwire ku buzima bwawe ibyo wifuza ku ikipe y'igihugu kuyizigeza ikintu cya mbere iyo utsindiye igihugu ni niba bikomeye urabizi abantu benshi baba ibintu bose babashaka igihugu gitsinde twaragiye hariya benshi ntabwo baduha amahirwe kubikora yego ariko ko ndibuka twagiye saa munani tugerayo saa kumi n'ebyiri n'igice saa moya tujya muri ka futingi gato ka dekarasaje nyine ejo dufite match urumva nta mwanya wo kuruka twabonye ariko twagezeyo nyagasana adufasha amasaha yo gukina aragera tugenda gukina nabanje ku ntebe ariko burya yubanje nago biba yutabanje nago bivuze ko ngo nago uri umukinyi mubi ahubwo uricara ukareba ati bagenzi banjye ibyo barakora wenda niba badakora ibi ngibi ngendajyamo ngiye icyo nkosora so muri rusange muhajiri iki kimwe mu bitego ukunze gutsinda ntabwo bisanzwe kubona mu mediateri utsinda ibitego birenze icumi muri sezo imwe utsinda ibitego bingana kuriya muri sezo imwe ni irihe banga muhajiri akoresha muri rusange kugira ngo cyangwa se wakoresheje kugira ngo umwataka do pointe uri natirere uri mu mediateri ataka ariko ugatsinda ibitego byinshi ni iki kigufasha muhajiri burya iyo ukoze ibintu byose ukabishyiraho umutima iyo wavuze ngo ngomba kuza kuri televiziyo saa kumi n'ebyiri niyo waba ugira ibitotsi numva ko bivuze ko ugomba kubigeraho uraza ukabigeraho
nanjye rero niyo mpamvu navuze ati kuri iki mfite ubushobozi bwo kuba nakora ibi ngibi kuri iki nabikora buri match ndakubwiza ukuri njye nankubesha abakinnyi n'ababwira ati njye sinzi ahantu igitego kirava niba ndagitsindisha ukuboko ariko cyunze cyo kiraboneka ndatanga pase kandi nanatsinda ukabibabwira pase niyo utanga ubwo ningo pase ukina kubyo kure ariko njye ndatsinda igitego sinzi aho kirava niba ari uwo mutima ukawinjirana muri match ariko igitego ndagitsinda uwo mutima yo winjiranye ukavuga ati ibintu ngomba kubikora uranabikora niko bigenda bigufasha uje ugira session yihariye yo kwitoza gutera imipira y'imiterekano mama kufla mama ya nibyo ntago mbikora cyane ariko nzi ko ari karite mfite ufite kabisa abona njye umuntu abisanisha no kuri conference jundi wateye hari Haruna Niyonzima yarakiri mu kibuga hari abakinnyi tuzi bakunda na gushaka no kuzirwanda ba Jacques Tuyisenge bari bakira aho ngaho iri initiative ni bayihaye cyangwa ni babihisemo gutera iyo kufra Alex wadufasha tukareba umukino wahuje urwanda na Ghana ni buramutse ufite ku mashusho iyo kufra ibyo byose nyuma y'igitego cya Atete turaza kwita ko tukurikirana kufra ya Muhajiri anibyo urabona ndashimira kwanza bara grand frère wanje Jacques na Haruna kuko mu myitozo nibo bantu bateraga amakufra ariko dukora imyitozo ya nyuma bateye kufra bakazitera ariko nizijemo imyitozo ya nyuma nza kuwasaba imwe nayisabye kocha ndamubwiye ati kocha ariko se bura bamaye kamwe arakamereza nako nateye ko nyine bisize zitazirangira ndagatsinda ngo twageze hari ya occasion nyiraboneka ndabashimira Jacques na Haruna kuko bangira icyo kizere barana motiva barambira ati nibo babikwibwira wowe narayibasabye mumfashe ndayikene ndayitera mu itonde nk'abakuru wanjye barambira ati turabizi ko ubushobozi urabufite icya telekompirwe poze umve ko ugiye kubikora ndabwiye ati nanye ndarababwiye ati nimugire ikibazo nabibonye ko ndabikora nibwo nayiteye ndawufata nayiteye ijyamo kutsinda igitego kuri Ghana wowe ku bwawe tsindira hanze abanyarwanda benshi mu gihugu wowe ukagitsindira hanze kuri kibuga cya Class Stadium imbaga y'abantu ihari isi yose iragukurikiranye kuri Super Sport ya kane wabyakira bite nibyo ni match nkuru iyo uri no kuri abakinnyi ukumva amazina ukumva Oreo ukumva Aperi ukumva uwo mu Bwongereza ni ibintu byanshimishije kuko ndivuga n'abanyamakuru bariya barambajije ngo ko twabonye abanyegana batera kufura hafi eshanu esheshatu ukaba mubonye imwe ukayitera nihe nani wakoresheje nabwe njye ntago ni karite mfite kandi nkunda no kuraba kinyi buraya nkunda Cristiano ubindekere ko ndamukurikirana cyane ndamukurikirana mbona zika afite iyo karite nanjye numva bikurimo ndimo ko nabikora urakoze cyane Muhajiri reka twakire abantu tunyarutse ku murongo wa telefone bashaka kugira icyo baganiriza Muhajiri tukiri kumana muri studio za Royal TV mu kiganiro Half Time Show kandi tubashimira uruhare rwanyu ni rwiza so mubitwereke mu muganiriza Muhajiri Kizimana umusore ukina ikipe ya APRFC wanyuze mu ikipe ya Mukura Etincelles ajya tubyira ibigwi n'ibindi byose bigiye bitandukanye atubwira za Kiyovu amakipe menshi anagiye akina mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda reka twakire abantu ku murongo wa telefone bashaka kugira icyo bamubaza cyangwa se icyo ushaka kumubwira ibyo ari byose ushobora kumukomeza cyangwa se ukaba wamubwira icyo mwifuzaho allo Royal TV turagenda tubakira ku murongo wa telefone allo allo ndabumva allo yego mwiriwe yego muri bande mwerere aha natuye sawa urakoze cyane arifuza kukubaza Olivier atuye Nyamirambo ariko arashaka kumenya nuye mu Rugunga Nyamirambo unashatse yavuga kuri muri abaturanyi ku ivuriro rye ndumva turi n'abaturanyi ku nuye ku ivuriro rye abasira mu Rugunga koko wa mugani so undi muntu nani ku murongo wa telefone twamwakira allo Aye go mwirwe. Mwirwe neza. Muri bane mwebwe muherereye. Mu karere ka Gakenke nyarya ni mu ntara y'Amajyaruguru vara yego. Dore nguye rero mubaze muhagire. Noneho muhagire rwose ndi kumureba.
umukinyi nkunda cyane none n'abasaga nuko nari muri mukura ngumbi bitego kunagenda bimariramo atera amapupura ku kitazi yego none umwibite ajya ate ibitego byarabuze kumva ndababaje yego ese zari irangiye ntekereza ko muhaje ibyanga ariko ndazaza muri hoteli nkuko muri umukinyi ukomeye w'u Rwanda agomba kuza muri hoteli ntabwo ari itegeko ariko ni uko ari bwo buryo bw'imihoho ariko none icyaje kunshimisha nuko byageze nyuma kumva abayobozi bacu bareze kure bakavuga bati reka tumuzane muri hoteli ibyo akora noneho wenda turebe ko twazabona ibitego ngira ngo murabizi ko afana hoteli duhangayikishijwe n'ukuntu ikipe yacu itabona ibitego ariko muhagire turamuha kuraje tubwira duti ibyo yakoraga muri mukura nakomerezaho aze natwe muri hoteli afatanye n'abandi rebe ko ikipe yacu yazamuka nabundi turamukunda cyane kandi tumwifuriza gutera imbere nk'uko bakuru be bose tujya tubyumva ko ari abantu bateye imbere kandi afite n'impano kandi ikindi namushimira ni uko muri kenshi hari ibyagiye bimuvugaho ko atagira imyitwarire myiza ariko noneho bigaragara ko wenda yari akifite amaraso y'ubutoya ariko amaze gukura amaze no kumenya icyo gukora ndetse akaba afite n'amahirwe yo kuba afite mukuru w'iruhande rwe umwerekera ni byiza cyane njye namubwira ni kuraje murakoze cyane wakoze nawe wakoze twakira undi muntu ku murongo wa telefone nanone ufite icyo ashaka kubaza kandi yaba inama cyangwa igitekerezo ushobora kugira umusore Hakizimana muhagire ukina ikipe ya APRFC ndetse n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi uherutse no gutsinda igitego cyahesheje ishema ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kuko yaje ifite inota rimwe nyuma yo kunganyizanagana iwayo. Alo Loyotivalo, yego mwiriwe, muri bande, muherereye mwembe, witwa witwa nde? Je donne kuri petite barrière yungi yo za rubavu yego hanyuma nguyo hanizo yigeze banze inkumi abyirinde ako kantu se ntibijyanira na byose byose ntibijyanira ni inkumi inzoga n'iraha byose ibihumbiye mu iraha byose kuko Jira aragira ati kujya mu nkumi ni iraha urakoze cyane urakoze cyane muhagire igira icyo uvuga ku bintu bitekerezo by'abanyarwanda bari bamaze kugwa muri aka kanya ya nibyo ibyo avuze nibyo byica abakinnyi benshi duko inumva ni inama nziza ngiriye kandi nzayubahiriza kuko urabizi umupira na discipline birajyana numva ko ibyo ngibyo nanjye ndi umuntu nshaka gutera imbere nawe nshaka kuguma mu Rwanda kandi kugira ugere hanze ni uko ugomba gukora ibyo bintu byose ukabyirinda numva nzabikora kandi ubushobozi bw'Imana hari umva nangaho umuntu uri Rubavu watubwiye ngo royo muri aba mbere mutubarize ngo umukinnyi yemera mu Rwanda n'i Burayi n'ikipe afana mu Rwanda no hanze nibyo nangiye kugeraho bisa nkaho ari gukana ku musozi w'ikiganiro tugiranye nawe ubwo ndongera n'umutoza by'umwihariko ku mubatoza wanyuzemo hano mu Rwanda umuntu ntse kumugana burayi ushobora kugutira umuntu aramutse ntoje ibyo byose ndamwemera byanyura umutoza cyangwa uvuge ku Rwanda rw'umutoza no kwandika rw'umukinnyi wemera mu Rwanda no hanze yangewe
umukinyi nshobora kuba wenda nkunda nkunda buryo wenda kina buriya nkunda uburyo Michel akina Michel usheshakuna kuko ni umuntu yaranakugoraga ariko ubanza ukoresha ingufu wanze wasunikiraga yo gato mwara uhura ngo yamaze uri gushaka ahantu utanga imbere ya mbona no mukinyi ukoresha ingufu igihe cyose abayumva ashaka gutsinda numva ari umukinyi mwiza nago numva niwe mukimba no prefer hanze hanze no hanze ni Cristiano wagira ya Cristiano ndamukunda ariko nkakunda Ozil inspiration uko numukindi kwira kumwanya umwe niwe ngomba kumanza kureba kwanze buryo akiye yinjira mu buryo bwenga koresha Cristiano ndamukunda cyane ariko ngiye nkunda Ozil harabye abiburi no kufana Arsenal Yeye fana mani, ariko munda Ozil. Kuki se wakwita ariko tubyagira gutekana. Nta kibazo. Simbizi ubwo nibwo babishatse. Eh, sawa. Abatoza? Ya abatoza mu Rwanda hano. Mu Rwanda burya Eric Mwana umutoza mwiza. Yarano nago yanoje ariko ubufite amakuru meza. Yo yo numvishe kona toza abakinyi bagenzi be numutoza mwiza. Nabandi naga yibaba ariko iriko ukongewe na byumvi na byumvishe gute cyanje. Numva tari umutoza mubi. Hanze umutoza kunda Mourinho. Hanze Mourinho ni umutoza mwiza. Uburyo umutoza igihe cyose baba ufite icyizere ko agomba kubikora. Aba ari umutoza mwiza akimotiva. Ni byiza. Ijambo rya nyuma wakiriye gute hano kuri Royal TV gira n'icyo uvuga mu kiganiro After Time Show. Ya nishimye kuba ndi hano. Yego. Nishima ko mwanumiye urabizi abantu benshi bari kureba televiziyo nabayirebye nabo ndabashimira kuba bafashe umwanya wo kuba turi hano bakicara bakareba kandi numva nzagaruka ni mubishaka welcome so urakoze cyane tukwifurize iterambere umupira wa maguru merci cyane kandi ukomeza ushyire mu murare njye nkunda ukuntu uri seriye mu kibuga niko bimeze nawe urindi ku kazi oya no si ikibazo cyo kuba ari seriye ni umuntu aryoshye umupira he is more an entertainer than entertaining so jiri karangura urakoze cyane so nawe wakoze cyane fati yakoze cyane bifurize bikene nziza nabadukurikiye bose urakoze cyane so namwe nabashimiye inshuti kandi banwanye ikigano After Time Show ndetse by'umariko mwebwe inshuti z'akadasohoka za Royal TV mukomeze mu ryoherwe n'ibindi biganiro bitandukanye ndetse na program mukomeje kugenda mukurikirana hano kuri Royal TV ibintu n'uburyohe bye bye weekend nziza.